Muraho neza umeze mute? Je meze neza. Nizere ko nawe umeze neza. Aho uherereye hariho hose. Umeze neza, ushimire Imana. Utameze neza, Nyagasani arahari, Nyagasani arahari, azakwibuka. Ndabasuhuje aho muri hose, mu masiteti atandukanye, mu bihugu bitandukanye, mubashe kumva ururimi ndi kuvuga. Bahaye ikaze kuri Olivia TV Show. Uyu munsi rero tugiye kuganira, ako tutaraganira ntarababwira icyo tugiye kuganiraho. Uwo utarakanda subscribe, ikande ukore share, liking, uduhe na comment. Ndashimira umuntu wese wanditse comment ku biganiro byacu, ni nziza, yarakoze cyane. Wehure ibiganiro byacu, comment ikomeye. Uyu munsi rero hari ibintu tugiye kuganiraho, bintu biba muri sosiyete natwe tubamo. Inshuti z'ubu zibona gute? Inshuti z'ubu zibona gute? Umuntu araza ukamuganiriza ngo ni inshuti yawe, nyine ukamubwira ibintu byawe byose byose, then wamara kumubwira ibintu byawe byose, ejo ko azabyumva ahandi. Sinari kuvuga inshuti z'ubu zibona gute? Muri iki gihe usanga umuntu ari kwivuga ngo njyewe ngo nta banga imbwira ngo numbwire ibyaha byose nzabishyira ku karubanda. Imagine umuntu umugize inshuti, muraganiriye, umubwiye ibibazo byawe, umubwiye uwo uri we, umubwiye story zawe, ibintu byawe byose, ejo bundi aragiye arabivuze. Cyangwa se ugasanga umuntu ngo kanaka aranyanga ngo none ngo njyewe ngo ndabaho gute ngo kubera iki banyanga. Uwo muntu ukwanga yarakuremye. Uwo muntu ukwanga azakubwira uti mureke mbabwire, nuko yewe ushyiramo umuntu aranyanga. Kubera iki? Urupfu ni urwango umuntu, kubera iyo rukwanze ruragutwara. Ariko umuntu iyo akwanze ahubwo umubera isesemi, muhurira mu masito atandukanye, mugahurira mu rusengero, kandi ngo arakwanga, mugahura ahantu hose. Ese abakwanga cyangwa ahubwo abayigorera ubusa ngo arakwanga? Rero ntukajye ugira stress ngo urumva ngo umuntu aranyanga ngo kanaka aranyanga. Mureke kwange ni uri kwigorerwa ubusa, ni uri kwiruhiriza umutima ubusa. We ukwanga ni we nyine, ni we wikorerwa ubusa. Kubera ko nta muntu banga undi, ikintu cyangwa umuntu ni urupfu. Kubera ko urupfu iyo rukwanze ruragutwara. Ariko iyo umuntu akwanze murahura ahantu hose, muhurira mu isoko, muhura mu birori, muhuriye hose hose hose. Rero it means ko aba atakwanze ahubwo ni uko aba yakwishizemo, cyangwa umuntu arakubwira ngo sha ngo amaraso ya nyina yakandaga ngo ntabwo bikorana. Imagine amaraso ya nyina yakandaga ntabwo bikorana, ahubwo ayo maraso yawe niyo mabi, uzagende uyavamo mu mubiri wawe ushyiremo atuma ayawe n'aya bagenzi bawe bakorana. Kubera ko gute se amaraso yawe n'aya bagenzi bawe atakorana? Jyewe numva ko iyi si igeze kure, iyi si igeze habi. Rero natwe nitwitera stress zo kuvuga ngo kanaka ndamwanga, kanaka simukunda, kanaka amaraso yanjye nayo ntabwo bikorana, ahubwo se kubera ko bitakorana, wehogo imeze mu maraso yawe akorane nayo mugenzi wawe. Rero njye numva muri iki gihe turimo, cyangwa muri iyi minsi turimo, abantu badakwiriye kwangana nubwo dukwiye gukundana, tugakundana. Hari igihe ukundana n'umuntu akakubera inshuti, ariko ukamubitsa amabanga yawe, then ejo ukabyumva ahandi, ukavuga se uriya muntu tegasa umuntu arakwiga ngo njyewe ngo nta banga ngira ngo numbwire ibyawe ngo nzabivuga. Nta banga ugira, ahubwo se ugize ibanga byagutwara iki? Cyangwa se niba utagira ibanga umuntu yakubwira ibintu byo akavuga, rero cye nta banga ngira, nubimbwira nzabivuga. Ntakwizera, ntakubwira ibintu bye. Ariko uragenda umwibwiraho umwana mwiza akubwira ibintu bye, cyangwa se rimwe ugenda unabesha uvuga ngo kwa kanaka ngo habi iki, ngo habi ibi, ngo habi ibyo, birakureba. Ugenda uri kubivuga yabigutumye. Okay, nimba bihaba yabigutumye, ugenda ubivuge. Yakubwiye ngo ugenda uvugire ibi. Uko mbibona njye, dukwiye kubaho buri wese amenya ibye, buri wese amenya ibye. Cyangwa se nimba nanakubwiye ibyanjye ukabipinga, kubera ko mba nabikubwiye nkwizeye, ntabwo mba nabikubwiye ngo ugende ubibwire abantu. Nanjye ndabishobora kubwira abantu,
cyangwa ni ruko vanga urumva ngo uriya mugore ngo cyangwa uriya mukobwa ngo ameze uku ngo munze hameze uku ngo uriya mukobwa ngo ashaka umugabo ngo urabizi ngo bari abana saba umugabo we nimba ataraba umugabo we naba ankoro wawe naba muyoga wawe naba musaza wawe naba polo rero turebe tureba mind your business turebe tureba ibyo tureba turebe ku ruhande kubera ko winjira mu nzu y'abandi ukagenda ugiye kureba utuntu n'utundi kubera ko ugenda mu rugo rw'abandi ukagenda ugiye kuvuga kandi nimba bari abantu bakundana kandi nimba bari abantu bameze gutya kandi nimba bari abantu ari abakire ibaze bari abakire ari abakire se n'usanga ari abakene barabafashika n'usanga se bwo ari abakire biragufashika ku bwanjye nyine numva buri wese yareba imureba bita kureba ukareba ku ruhande kandi ni byiza kumenya ibyawe ibimenya ibyawe biguha amahoro biguha amahoro cyangwa se nawe nkizeye nk'inshuti kubera ko tena iyo ufite ibintu byinshi mu mutima birakuremerera nawe nkizeye nk'inshuti nkaza nkakubwira ibyanjye nakubwira ibyanjye nta ntugenda ku byasaza urumva ngo uriya mugore ngo cyangwa uriya mukobwa ngo yagiye ku mugabo ngo ameze uko urabizi ngo shaka uriya ngo agiye gushaka ngo ntabwo zaramba ngo zigwa zamara n'amezi atandatu namara y'umwaka uzajyahe namara y'imyaka ibiri uzajyahe namara y'imyaka icumi uzajyahe twige kureba ibyacu twige kureba ibyabo bashaka ko tureba ngo urumva ngo umugabo wuriya nuriya ngo ntabwo bakundana ngo urumva ngo umugore wuriya nuriya ntabwo bakundana ha ibyo birakureba niba badakundana se yego ntibanakundana mwene se bagutumye kubivuga bashaka kubivuga ko babyivugira tube abantu bareba ibyacu tumayindinga ibyacu tumayindinga business zacu turebe ibyacu kubera ko nawe ahuye ntabwo ibyo biba bikoroheye ariko urabisize ugiye kuvuga iby'undi uragiye ugiye ku kazi uvuyeyo ntabwo uryamye ngo uruhuke ugiye kuri telefone murabizi se ngo kanaka na kanaka ngo uriya mwana babyaye ngo si uwawe ni uwawe se ni uwa papa wawe se tugomba kumenya ibintu byacu nimba uri umugore cyane cyane ku bagore nabo bakunda kuvuga utugamba n'utundi ugasanga ari kuvuga ibyo mu nzu ye ugasanga ari kumbwira ibintu bye noneho kubera ko anyizeyemo nk'inshuti ye akambwira ibintu bye byose rero iyo nanjye ntari umwizerwa ntari umuntu mwiza ndagenda ndi kubyasasa ahantu hose ngandi kuba ngo urabizi ngo kanaka yambwiye ibi n'ibi kanaka kubwira ibyo n'ibyo none se niba yabikubwiye wabiretse kubivuga ukareba ibyawe ko nawe byaba bitakoroheye ko buri wese aba afite umusaraba we uwaze nawe akakwikoreza uwe ntiwawushobora nawe uwaze akanyikoreza uwawe ntabwo nawushobora rero twige kubaho turi twebwe tureba ibintu byacu ntuze kunsura ariko uvuga ngo wose ngo mu nzu ye ngo hari hameze gutya ngo uzi ukuntu ngo abayeho ibyo nibyo yaba byakuzanye ubusa ngo nige no kunsura cyangwa njye nize aho gusura ngo nze dukureba utuntu n'utundi nimba nje kugusura nize ngusure nkore ikinzanye nimara gukora ikinzanye nitahe hari icyo bitwaye cyangwa ukumva nk'abakobwa nyine bafite basaza babo bafite abagore ngo uriya mugore wa musaza wanjye wagira umushiya ngo uriya mugore ngo wake ngo wagira umwe reka nkubwire nawe uri umukobwa ejo n'ejo bundi uzashaka ibyo wakoreye muramukazi wawe ukuntu wayimukoreye neza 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 nawe bizakuza kubera ko nawe uri umukobwa uzashaka ba basaza b'umugabo wawe nawe bizakugira nk'ukuntu wagiraga muramukazi wawe rero nimba musaza washatse umugore uri kubabwira ko mubuzima biyoborere iyo mushatse ubundi iyo umuntu atekereje gushaka aba yakoze haba umukobwa cyangwa haba umugore haba umukobwa cyangwa haba umugabo bose aba ari bakora wigenda rero ngo binjirire ugere no mu rugo rwabo uri kubishaka biki uwo musaza wawe ajya gushaka ntiyakugishije inama niyo yakugisha inama ukamubwira ngo gushaka kugeza igihe cyo gushaka uri kubagira mu buzima kubereka cyangwa ngo uriya mugabo ngo uriya mugore musaza wanjye ngo simukunda n'utagukunda se
biratuma abavana muri urwo rugo n'utamukunda se biramukuraho kwaba muramukazi wawe. Ni byiza kuba dukundanye, ni byiza gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda, nk'uko Bibiliya ivuga ngo kunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. None se nimba uri kunyifuriza ikibi by'ukuri urankunda? Nimba uri kuvuga amagambo mabi urankunda? Nk'uko utakwifuza ikintu kibi ko kikugeraho, nawe make sure ko utavuga mugenzi wawe ikintu kibi kimubabaza. Koresha uko ushoboye kose ikintu cyababaza mugenzi wawe ntugikore. Ukumuvuga byamubabaza, wimuvuga se ubundi uramuvugira iki? Uramuvugira iki? Wavuze ibyawe ko nawe byawe bihari byinshi byinshi wavuga. Vuga ibyawe nimba ibyawe byashize, uvuge ibya mama wawe nimba ibya mama wawe byashize, uvuge ibyo muri famiye yawe. Ubwo wahera ku muntu wa mbere wo muri famiye yawe ukumuvuga ibintu uvuga bikagushirana. Ariko wihaye abandi ejo n'ejo bundi nabo bazakwiha. Niba kwiha bikubabaze kandi wabihaye ntago wari ubabaye. Mureke mbabwire tubeho twiberaho, ntituberaho abandi. Ngo urumva ngo ni nkora kino ngo baranseka, ngo ni nambara gutya baranseka, ngo ni mvuga gutya baranseka, ngo ni nkora iki baranseka. Ninde wakubwiye ko uzanezeza bisi? Umva, niyo wakwiyica, niyo wakwibaga, niyo wakora ibintu ibyo ari byo byose, weho ntabwo uteze kuzanezeza umuntu, ntabwo uteze kuzanezeza umuntu. Gusa bose ntabwo ariko bazakwanga, harimo bakeya bazagukunda n'abandi bakakwanga. Ariko kora ibyiza, nukora ibyiza bazakwemera, nukora ibibi bazakwanga. Rero ukuntu mbyumva njyewe, menya ibyawe nanjye menya ibyanjye, uvuge ibyawe nanjye mvuge ibyanjye. Ariko ntukajye kuvuga mugenzi wawe kubera ko ntabwo yagutumye kumuvugira, ugasanga umuntu aragiye araguharabitse ibintu utakoze, ibintu utavuze, akwangishije abantu. Umuntu mwari inshuti murahuye arakurebye isese biraje, ntuzi ngo byaganze bite, naho ni mugenzi wawe waguteranyije nawe. Uwo muntu uteranya umuntu n'undi ni nko gufata uburozi ukabuha umuntu, kubera ko wishe umutima wa mugenzi we, wishe umutima w'inshuti ye, kandi urabizi ko ari inshuti ye. Bavuganaga neza umujyanira utugambo tutari two, nawe aratwumvishe atangiye kukwanga. Kandi mu by'ukuri ntabwo uzi ngo yakwangiye iki, ntabwo uzi ngo wamukoze iki, ntabwo uzi nyine, ntabwo uzi, ntabwo uzi. Rero ukuntu ngiye mbyumva, dukwiye kubana, tubanirana, ejo urankeneye nanjye ndagukeneye. Rero uwo muntu ukuzanira utugambo, manza umenye ngo koko ibi bintu uyu munaka yarabivuze. Njye nta muntu waza uri kumbwira ngo kanaka yaramvuze, yamvuze wacecetse. Kuko njye ndamaze nkamenya ngo yavugiye iki, kubera iki yavuze, byatangiriye he. Ntanike umuntu akuvuga ari uwo muntu wabikuzanye mu magambo, noneho ntabwo wajya wikiriza gusa uwo utaravuga. Ntanike wamugerekera kugira ngo uwo nguwo kumuvuga yishime abone n'ibyo avuga. Rero menya ngo uyu muntu yarampemukiye, niba araguhemukiye yaguhemukiye wenyine. Wige no kumwangicana za nshuti ze zirinde, kubera ko ntabwo ari bo yahemukiye. Rero tubane, iyi si igeze kure, iyi si ni mbi. Rero n'abantu twigira mbi, hariho abantu bavuga ngo isi yabaye mbi, kandi nyamara ntitwebwe twigira mbi. Ugasanga ndaje ndakubeshya amagambo, ugasanga ndaje ndavuze utuntu twinshi, kandi mu by'ukuri sinduhagazeho. Ni ugupfa kuvuga gusa, ni ugupfa gutekereza gusa, cyangwa ni ukuba nanga umuntu nkagenda nkamwangisha n'abantu. Ntabwo byari byiza nimba wonsa umuntu mwange nkawe wimunyangishe, wimwangishe undi, uramunyangishe se ngo bigende bite? Ko ari uwo mwahemukiranye, njyewe hari ikibazo mfitanye nawe. Rero nimba mufitanye ikibazo mwangane, ariko njyewe mwishyiramo. Kandi uza no kumbwira icyo mwapfuye kugira ngo nanjye mwange. Rero roho nimba wageraga nyanganira umuntu akakuzanira utugambo ngo urumva ngo uriya mushuti wawe ngo ntabwo agukunda ngo bakwihishemo, ahubwo ujye utekereza kabiri, ubwo se uyu muntu arashaka iki? Uyu muntu ni ukunkunda? Uyu muntu ashaka iki? Ubitekerezeho kabiri. Ariko numva kwanga umuntu ukanaga kuzaniye amagambo, kandi wewe nta kibazo ufitanye nawe, aho kubera kubwira utugambo uhise unyanga. Njyewe mbona ibyo ngibyo atari ubusirimu, mbona atari ibintu bigezweho. Ikintu kigezweho ni ukuba wakundana n'inshuti zawe,
mukabana mu mahoro mugakundana nyine ukankunda kuko no wikunda kubera ko unkoza kuko no wikunda ntago watuma babara ntago watuma ntareke no kwikingeraho ntago watuma umuntu uvuga nabi uraza usanga abantu bari kumvuga ubu nawe mvuga kandi ntuzabahere maze ukuntu byagenze kandi nawe ivuye aho babaga mwavuganaga havamo umwe akazi kambwira ibyo mwagize ute mwavuze navuze ngo rero mvuga vuba nawe bagire ute bakuvuge rero tukwiye kumenya ngo niba se wanamvuze kubera iko wamvuze byagenze bite nakugize gute menye menye aho byatangiriye n'aho byahereye naho neza ngo urumva ngo njyewe ngo uriya muntu ngo ndamwanga ngo kanaka ngo yambwiye ko mwanga ngo nanjye ugomba kumwanga ugomba kunyanga ubundi sinyaga nkande wewe unyaga nkande warandemye wewe wanga umuntu nkande urinde wo kwanga umuntu umuntu uko yangwa n'urupfu rukaza rukamutwara wowe wanga umuntu waramuremye rero njyewe reka mbabwire ikintu cyangwa umuntu ni urupfu oke ni muri urupfu nubwo byanashoboka ntabwo byashoboka ko ushobora no kunyanga wangira nabi kubera imana itashizeho isinya ya nyuma ko ngomba kugenda nkabaho wantega ngo uranyica simfe ubwo nka kubera isereri muri wowe rero mureke dukundane mureke dukundane icyo dupfane kiruta icyo dupfa weho icyo upfane na mugenzi wawe kiruta icyo mupfa tubeho twikundaniye usura ngusura tuganira duseka ari sawa ni wo kuvuga ngo hahiye hahiye sha hazasha hongere hasha ahubwo hatokombere rero njye icyo nababwira nshuti zanjye bakunzi banjye bavandimwe banjye mwebwe muri kundeba ni uko tugomba gukundana kandi ugakundana n'abantu bose amahoro ntukundane nanjye gusa ugakundana n'abo muturanye ugakundana n'abo musengana ugakundana n'abo mwigana ugakundana n'abaturanye naho kuvuga ngo ngo nakwanze uramwanga mu gitondo muhure uramwanga muhure mu rusengero uramwanga uhora umureba ibyo ntacyo bimaze ahubwo ni uko kujya mu mutwe gusa bikakwishyira mu mutwe bigatuma utekereza nabi bigatuma udatera imbere kubera iyo wanga umuntu ntabwo utera imbere bigatuma uhora wishyizemo umuntu bigatuma uhora nyine umutekereza yara kubera isereri ariko iyo utanga umuntu ntarwo umutekereza cyane iyo ukunda umuntu umutekerezaho ibyiza umwifuriza ibyiza kandi wifuriza umuntu ibyiza nawe birakugarukaho ariko iyo ushaka ko mugenzi wawe apfa nawe bikuza rero tuwifurije mugenzi wawe nicyo tukubaho mureke tubane mu mahoro mureke tubane n'udukundanye mureke tumenye ibyacu cyane cyane abagore umenye ibyawe nanjye umenye ibyanjye mureke tubeho tumeze neza tudahanganye mureke tubeho tutavuga ngo turanganye kubera ko ejo bundi uzapfa nanjye ejo mpfe usanga duhuriye ahantu hamwe kandi nugerayo nkagusangayo cyangwa ukansangayo ntabwo ibyo byose uzongera kubivuga rero mureke tubeho nyine tubeho turi amahoro tubeho tubanye mu mahoro tubeho dukundanye tubeho neza tubeho neza tubeho twongere tubeho rero mwe mwana mumpurikiye mwe mwana muri kunyumva ndabifuriza amahoro y'imana ngo abane namwe kandi weho uri bwive ibingibi mubwiye ubikora wisubireho wowe utabikora ubwo nyine imana ishimwe tubeho nyine dukundanye twikundanire unkunde nani gukunde ese ubundi nyangereke unyangereke wangereke mugenzi wawe kubera ko twangana kubera ko twangana dukundane tumenye ibyacu nibwo isi izatera imbere nibwo tuzatera imbere nibwo tuzakora ibintu byinshi byiza rero murakoze jye nitwa Olivia Chanone Olivia TV show naho ubutaha ca